Nongeye kubasuhuza cyane mwese mukurikira ISOMO Rwanda TV. Dutangiye tunasoza isomo agace n'aka kane finale kwiga gufunika ibipusu no gutera indumane. Ibi ngibi rero byo turi kwiga twatangiye agace ka mbere tubyiga, ubu ngubu kandi no ku gace ka nyuma tugiye gusoza. Ibitararangiye byose tugiye kubisozereza hano kugira ngo ubusobanukiwe neza ko wafunika ibipusu ugashyiraho urugore no ko watera indumane. Rero ibi byose twarabibonye mu gace kabanjirije kano, ni ukuvuga ngo nsubiza inyuma ho gatoya nk'umunota umwe kugira ngo musobanukirwe neza akanu kukandi. Ubwo muri ISOMO Rwanda TV rero nizere ko kano gace ka nyuma uri buze kukareba kose ukagasoza kugira ngo urusheho kubona akanu kukandi, cyane ko hano tugiye kwiga nk'ibijyanye n'indumane nibyo bisigaye. Ni ukuvuga ngo hano rero narababwiraga ati iyo umaze gushushanya hariya ku mwenda wowe nyine ushobora kuba wawudoza ukavuga ati ngiye gushushanya, cyangwa mu kimwe ukavuga ngo umukiriya wenda niba wakuzaniye udashushanyije ukamubwira ati banza ushushanye, kugira ngo utajya gushushanya wenda ugashyira indumane ukazitandukanya mu buryo utabishaka. Urareka wakabyikorera kereka yabigusabye, washaka kuvuga ati njye ntabwo mbizi, wewe bikora uko bizi nta kibazo. Ni ukuvuga ngo sasa rero ndi bukore ndagerekeranya hari imbere hajya indumane hombi kuriya wabonye dore ndahagerekeranya kuriya hari hajya indumane hombi. Ni ukuvuga ngo nakoze akantu kameze nk'agasetiri nka kariya kugira ngo bikorohere aba ariko nteraho indumane zacu, kugira ngo n'umuntu utasobanukiwe neza ataza kuvuga ati none izi ndumane bazishyira heze bazirihe. Icya mbere nakuzaniye ishati yanjye ndabikwereka, none rero nkuzaniye n'indumane kugira ngo ubibone. None rero ni ukuvuga ngo ubanza gufata akantu k'akabaho ugashyira hariya hasi. Aka kabaho uzi umumaro wako ni ukugira ngo mu gihe cyose ngiye gutobora hariya nura musumari, umusumari utamanuka ukaba watobora igitege kiri ku meza, cyangwa se ukaba watobora ikindi kintu wenda nimba ari nk'imeza ugiye kwangiza, cyangwa wenda watoboreye n'ahantu runaka umusumari utaza kuhangiza. Ni ukuvuga ngo hasi ntambikaho kariya kabaho kandi ngafatikanya turiya dusentire tubiri ku buryo bungana. Mvuga ngo ngiye kudutobora kuriya ari tubiri icyarimwe, harahita hagendera rimwe, ugahita ukubitaho hariya hejuru kuriya. Urabona ko umusumari uba wamanutse ugakubita kuri kariya kabaho kari hasi, dore wanagatoboyeho gatoshye. Ni ukuvuga ngo mba ngomba gutobora ku buryo umusumari uhinguranye na hariya, wenda nkirinda nyine kumarirayo cyane kugira ngo hataza kuba hanini cyane, ariko icyo nshaka ni ukugira ngo hasi nk'akantu kameze nk'agatoboro gusa. Agatoboro nyine ukatobora kakazamo kameze kuriya, kandi yafatikanyije hombi kuriya ku buryo bungana, kuko nta muntu ujya utobora ngo agace kamwe ku ruhande rumwe ngongera atobora kandi. Icyo gihe ntabwo ibipesu byaza kureshya, ntabwo indumane zaza kureshya, hari izaza gusumbana, kandi zisumbanya byaba ari ibibazo bikomeye cyane, kubera ko watoboye umwenda uba umeze nk'aho umwenda wangiritse mu gihe cyose indumane utayishaka aho hantu wayiteye. Icyo gihe umwenda uba wangiritse. Ni ukuvuga ngo reba nk'ahangaha kubitaho umusumari gahoro witonze. Hari abantu bajya guhonda ukabona umuntu ari guhonda arahondara, ugasanga nimba ari meza yayitoboye no kuwukuramo umusumari ni ikibazo. Uri kurinda uhonda iyo meza uyishakaho iki? Icya mbere ni uko umenye neza ko watoboye umwenda gusa bigasa n'ibihinguranye hari inyuma. Sinangomwa ngo sunike umusumari ngira intoboro nini. Ni ukuvuga ngo reka nkubwire irindi banga utaroze nimba ubikosha. Mu gihe cyose utoboresheje umusumari munini hakajyaho intoboro nini, indumane ijyamo ikaregarega ntabwo ifata. Niyo mpamvu rero ngerageza gutobora kuriya umusumari simusunika ngo mumarireyo. Icya mbere nuko mbona hari akantu k'agatobore indumane iri buze kujyamo, uraza kuyobona mu kanya ukuntu ijyamo. Rero niyo mpamvu nanga gusunika nk'umusumari cyane, nubwo rwose ari muto nakoresheje. Mbonye n'umuto kuri uyu yego atari muto cyane, nawe nawukoresha wambera mwiza. Wabibonye rero nta mpamvu yo kuvuga ngo uratobora intoboro nini uzatera indumane yego ifate unafunge bikunde, ariko nureba indumane nk'umuntu ubimenyereye cyangwa ubizobereyemo ibintu by'ibipesu n'indumane uzabona ko iyo ndumane irigarega idafashe. Kandi ikindi wewe umutayeri niba ugiye kudoda akantu nk'akano k'agasentiri gerageza kihinemo, niba narimba urebe ukuntu kihinamo kizinge. Ntabwo watobora kenda kamwe gusa ngo bipfe kuguhira, kuko indumane ntabwo ifata, imera nk'aho iri kurigarika nk'uko ndi kubivuga. None hano ngiye gufata amaforoma sasa rero. Aya maforoma ngiye kuyagusobanurira, dore yabira arajyana, byitegereze neza. Iyi foroma iba ifite firiyeri hano hejuru. Izi firiyeri uri kuzibona hari ahantu nyine bafunga hameze nk'ahantu bafungira ahantu nk'iburo, dore ngiziriya. Iki cyuma cyacu cy'indumane kiba gifite akantu k'agatoboro hariya gafite izo firiyeri bita byambarana. Niyo mpamvu rero kino cyuma gikora gufunika ibipesu kikanatera indumane. Noneho reba hariya niko muri kimanuka nk'ibisanzwe. Ni ukuvuga ngo hari abarimo firiyeri hariya
ziriya fiyeri ngiye kuzifashisha mpite nzihuza n'iza hano mpite mfungamo kano kuma. Aka kuma iyo ugafunga uragafunga, si ngombwa ngo ugende ugakaze cyane, nimba gafunge karangira umve ko karangiye, ariko ibyo kuvangura kaza cyane cyane si ngombwa. Nimba ubona kashizeyo nibyo nyine birahagije. Wabibonye? Dore nibiriye. Niyo mpamvu kino cyuma gishobora gufunika ibipusu kikanatera indumane. Noneho kano gaforoma kandi gasigaye wakabonye, dore karebe neza hejuru no hasi, urebe n'ukuntu uduforoma turi kujyana tumeze. Mpita ko nkarambikamo hariya kuriya muri kariya gatobore karimo hariya, gahita kicaramo kuriya nta kibazo. Noneho no kuvuga ngo uba ugomba kubikora neza kuriya. Wabibonye? Noneho kariya kantu kameze nk'agasohoye kari ku gaforoma, ndaza kukwereka umumaro wako mu kanya. Hano twakwibaza ngo tugiye kubanziriza kubera ibipesu. Ni ukuvuga ngo wowe inama nakugira nako kuziha indumane. Ni ukuvuga ngo inama nakugira, aya maforomo ugomba kumenya uko agenda na abiri, uyavanze ntabwo byakunda. Noneho rero buri foromo iba ifite ibipesu indumane zayo. Dore indumane zawe ziriya foromo amaze gushyiramo hariya, ndaje nkwereka impamvu ari izo zayo. Ni ukuvuga ngo reba hano ishati yanjye, dore ngiyi, dore aha niho ngiye gutera. Dore aha ngaha hafite kano gafuniko ka hano hejuru, n'aka kandi kakuma kandi ka hano gatoboyemo hariya agatoboro gato. Iritegereze neza kuri karangiye gukoresha hariya karahari. Noneho dore na kano kandi k'inyuma, dore ngaka niko kaka. Noneho sasa ibi ngibi nibyo biri bujyane n'iriya foroma na ziriya foroma amaze gushyiramo hariya. Noneho kariya kantu kameze nk'agatoboro kari hasi, itegereze neza ubanza ubibone. Ni ukuvuga ngo ndagashyira nyine hasi ku bubi n'ubundi. Ku bubi nimba umuntu yambara wenda afunga ishati ye ikareba iburyo mu buryo bwa kigabo wenda, ni ukuvuga ngo aka ngaka ndagashyira ku ruhande rw'ibumoso, ku ruhande hoya ndagashyira ku ruhande rw'iburyo, murabyihanganira. Aka ngaka niba ishati yambara yifunga, reba nk'ishati yanjye hano, urabona ko hano hantu ari iburyo. Ni ukuvuga ngo ndagashyira ku ruhande rw'iburyo. Nimba ishati ushaka ko yifunga iburyo, ni ukuvuga ngo ubundi ibi bintu neza wabisobanukirwa uri kubikora. Wowe menya uko babikora, numara kumenya uko babikora, ibyo kuvuga ngo uzabikora ibumoso naha iburyo naha, uzabimenya nubikora. Bitewe n'uko indumane zifunga uzahita ubibona. Kandi ujye ubanza ushishoze wirinde kubivanga. Nzabakorera indi video mbere ko umuntu ateye indumane ashaka kuyikura yayikura gute, nabyo tuzabireba. Hano nibagiwe kubikora ariko murabyihanganira. Noneho reba hari asasa rero, ibi bintu ariko urabibonye, kariya kantu kameze nk'agatoboye ngacengejemo hariya mpita nshyira kandi hejuru. Nimba utabibonye ndongera mbikore nabyo mu kanya, uretse gato reba hariya kaba karambitsemo hariya. Kariya kantu k'agatoboro uri kureba hariya kaba karambitse kuri iriya foromo hariya, wakabonye? Kariya kantu ko ku ndumane, kariya kadumane niko kirambika hariya kuri iriya foromo, wabibonye hariya. Noneho kamara kwirambikaho ngahita nshyira ka kandi hejuru hariya, ngahita afata ka kantu kameze nk'agatoboro kari munsi, reba hariya munsi, ngahita nkarambika hariya ku iforomo kuriya, kakinjiramo hariya. Ariko nyirizina nabanje kukinjiza muri ya sentire y'iki ya hariya ku ishati yacu, cyangwa se ikanzu bitewe n'umwenda uri gukora uwo ariwo, kuko indumane zijya ahantu henshi. None nagize mpite manura icyuma kuriya kimere nk'ikibifatiyemo hariya kibifungiranyemo, kiba gifite agatoboro kuri iriya foromo yo hejuru ku buryo gahita gafata iriya ndumane, kariya kadumane kandi ko hejuru kagahita kinjira muri iriya foromo yo hejuru, bigahita bemera kuriya. Noneho njye ikintu nkora, itegereza hariya ikiganza cyanjye, nicyo kiba kigiye gukurikira. Ndafata ikiganza mpondi hariya aho gatoya, wirinda gushyiramo imbaraga nyinshi, ariko reba wabibonye, bigasa n'ibizamukaho gato ukubita kuriya, ukirinda gukabya. Kuriya biba byifunze, hari n'umuntu udakubita agapfa gutsindagira bagahita byifunga. Dore n'ibiriya nta bindi. Urabona ko indumane yacu ifashe? Wayibonye? Dore ni ibi ngibi. Wowe ukora imyenda ya kigabo biba bisaba ko n'agasentire gasa n'akihinnyemo, agatambaro kamwe yego birakunda, ariko biba byiza iyo kihinnyemo kuko nibwo indumane ifata. Urabona iyi yanjye rwose, dore imeze nk'iriya neza, nubwo nayiteye ku gitenge, ariko urabona ko bimeze kimwe. Kandi nsuhuza abantu banze ko iyi shati rwose nkunda kuyambara. Abantu benshi dukunda nyine aka gashati, ndagakunda kandi kamaze igihe ntikajya gasaza rwose. Nagakoze kera pe. Noneho sasa rero tugiye gukora iyindi. Ni ukuvuga ngo akadumane kajya munsi, dore ni kano kakandi karekare, kaba kameze nk'ari karekare, ugacengeza handi watoboye. Noneho hamwe hejuru ugahita upfundikizaho kakandi kandi kajya hejuru. Noneho ugahita kurambikamo hariya, ukamanura icyuma kikabanza kikabifata. Ntabwo uhita umanura hejuru dimbora nk'uko tukaba turi kubikora cyagiye bwa mbere turi gufunika ibipesu. Hoya haho urabanza ukamanura icyuma kikamera nk'aho kibifashe, kimeze nk'ikibifunze, ariko nyuma yaho hondaho hejuru ku cyuma kugira ngo bihite byifunga nyine. Nkubwire inzira byifungamo, hari urwuma hariya duhita twigoreka nka kano karekare, hari ukuntu gahita kajyamo imbere muri kano kandi nsizeho, kagahita kakigoreka kakaryamamo ku buryo bihita bimera nk'aho ari ingufuri ufunze.
kure rero biba biri kwikora iyo ndi guhonda ku cyuma. Niyo mpamvu ubona indumane isifata. Njyewe ubwo buryo ndabuzi. Nawe ni witegereza neza indumane ukuntu ikora. Ukuntu zifunguza leta ubibona. Yewe n'ibipusu byo gufunika nabwo ni ibintu biba byigaragaza. Iyo uri umuntu w'umushakashatsi leta ubibona vuba. Noneho rero urabona ko hano rwose bimeze neza, bimeze kimwe. Tureba bimeze kimwe neza n'iriya shati dore ni kuri nta kibazo. Ni ukuvuga ngo niba ishati yayifungirwa ire iburyo bya kigabo. Dore ahangaha niho ngiye gukora ahandi. Uru ruhande ni urw'ibumoso. Ubuze ngo uruhande rw'iburyo ndarurangije ngiye gukora noneho urw'ibumoso. Urw'ibumoso niko rugenda rukifunga iburyo. Ni ukuvuga ngo niba utaramenyera ibintu byo kutuda cyane, umenye ko imyenda nk'iyi ngiyi nimba ugiye gukora bino bintu ndi kukwigisha, imyenda yifunga mu buryo butandukanye. Ujye ubanza ubaze. Wabonye ibintu izi nizo ngiye gukoresha zano ndumane zisigaye. Izi utungutu tumeze nk'utugofero na twa tundi turimo rasoro. Sinatugusobanuriye mu gace kabanjirije kandi twabivuzeho cyane. Turiya turimo rasoro na kakadi k'akagofero nibyo bigiye guhura kuko nibyo bijya hejuru. Mbega nibyo bigaragara ko bwiza. Cya gihe uri kureba ishati ukabona ko hariho indumane. Dore kariya kagofero niko kagaragara kandi noneho imbere kaba gafungishijwe na kariya k'akarasoro. Kariya k'akarasoro buri umumaro wako niko gatuma ni akarasoro cyangwa se agasinga. Niko gatuma ufunga indumane igahita yifata. Ukumva akantu karavuze. Ugerageza ufunga indumane wumva. Unumva akantu kavuze ngo do. Nyine ukuntu nka gutyo. Nubwo ijwi ryanjye nyine ndi kuvuga ririmo baza ariko murabyihanganira ariko ri nka gutyo. Rero kariya karasoro kaba karimo cyangwa se k'agasinga niko kaba kabikoze. None kuvanga iforoma zifunga hariya tumaze gukora zirarangiye akazi kazo. Reka nzifungure nzibike. Nimba utarabimenyera izi ngizi gutya zijyana ujye uhita uzihambiranya ukwazo kugira ngo iyo zivanze kuzivangura birakugora iyo utarabimenyera. Nimba ugize amahirwe ukabona ebyiri ziri bujyane, fatirana uzihambiranye ukwazo. Ariko biba byigaragaza. Noneho reba iyi ngiyi iyo ifite akantu gasongoye kurenza iya kariya kari kabanje. Wabonye zino ebyiri zijyana, zitegereze neza kuko iforoma z'indumane ziba ari kimwe. Ziba ari kimwe kuko indumane akenshi ziba zihuye. Noneho iriya nayo ifite firiyeri ndazihuza hariya hejuru kuriya nongere mfunge ibi mwabibonye nka kwa kundi n'ubundi. Ubuse kuko urabona hari ikintu ntaba nakoze koko. Ko nababwiye ko hano tuzahigira imyuga myinshi. Reba iri somo nguhaye. Iri somo ibi bintu kugira ubyige byakugora. Nta muntu utifuza kubimenya ibi ngibi kuko nimba uri umutayeri hari ukuntu ukorera ahantu ukabona bakujya uteza indumane iyo ngiyo kure kandi ukabona bino bintu bifite abakiriya benshi ariko bitewe nuko ntabyo uzi urajya kugura kino cyuma se umenye kubikoresha gute kandi utabizi. Ariko reba ngiye rwose mba nabakoreye umuti nyamara. Niyo mpamvu nkubwira ati izi ni inkunga zanyu nimba utaradutera inkunga nawe wareba uko bigenza. Ibintu ndi kuvuga bari ukuri. Ibi byose ni imbaraga zanyu ntago yego nanjye yego ndi kubasobanurira ntegura amavideo n'ibiki ariko buraza nkunga. Reka buri ibi byose kugira bibagereho hari ukuntu nyine amafaranga yabigeze mu ruhare. None se so bizi kugira utegure video n'umuriro n'ibiki internet ibintu nk'ibyo umwanya namwe murabizi ariko ndavuga ati ni uruhare rwanyu n'urwanjye ubufatanye bwacu nibwo butuma byose tubigeraho. Sasa rero hano ngiye gutera hano nyuma rero. Aha niho tugeze. Ni ukuvuga ngo kano kagofero niko mbaze gusesekamo hariya. Wakabonye hano ku ishati yanjye ikanyiti yanjye kuko ni yanjye. Hari igihe tuzahura nyambaga wari abantu ngiye kuzanambuka akabona dore ya shati ndayibonye gurane Valence nyine nta. Sasa rero kara kagofero ni kuri nkambikaho hariya. Wabibonye none uko agatobora impamvu nakageze gato no kugira ngo ureba ko akaba kameze nk'akari kubyigamo nsunikamo karakoma kabyigamo. Nibyo byiza indumane bifashe nyine itarigarika. Iyo kutobaresheje umusumari munini doreba hariya ngahita nshyiraho kari akantu k'akarasoro bihita byambarana. Akarasoro bukareba byo kuvuga ngo nese ugacuritse. Noneho kari akantu k'akagofero niko ndi buryamisha ara kuyira foroma hasi. Dore haba hari umwanya wo kuharyamira na kari akagofero. Noneho hano harimo akarasoro hakareba hejuru. Noneho nkabaza nkamanura iforoma yanjye nkabaza nkamanura kiriya cyuma kikamanuka mu kobo karimo hariya kikajyamo kikaba kirimo neza kuriya. Wabibonye ntabwo uhita umanura udimburaho. Ushobora kumanurwa kubita ku ruhande ubwo tayari ndumane ukabura yishe. Urabanza ukamanura ukamenya ko icyuma cyicayeho neza kuriya kikinjiramo kiriya cyuma. Ibintu ndi kuvuga uri kubisobanukirwa. Noneho ukabona gukubitaho ikiganza kuriya ariko uzi neza ko icyuma cyawe wakimanuye cyicaye muri kariya gatoboro kari hariya. Bino bitandukanye no gutera indumane. Gutera indumane umanura udimburaho ni ukuvuga ngo
umanura kiriya cyuma ugikubita ku iforoma kugeza indumane yawe igipesu cyifunze. Ariko aho urabanza ukamanura icyuma kikinjira mu kindi hariya, mbega nyine byonyine nawe buri kubyumva ko icyuma cyamanukiye muri kariya gatoboro kari hariya. Noneho ukabona kudimburaho ikiganza hariya nyuma kuriya. Hari n'abantu batarinda gukubitaho ikiganza hariya, agahita amanura icyuma akagitsindagira. Ariko njye kubera ko ntabwo mbuvisha amajwi y'icyuma ukuntu biba biri gusakuza, byatuma n'abasobanura neza ngo mubyumve, ahubwo ngiyemera nk'aho amanuye ikiganza nkubitaho kuriya kugira uboneke ibyo ndimo gukora. Ndabizi bari umuntu washaka kuba yavuze ngo urangwa dimburaho kuriya, ngo birango wapi, ngo rikareka, ngo wanamanura gusa bigafata. Ndabizi ko byafata. Wabonye hano n'ukuntu bita bihura, dore ni kuriya. Azi ukuntu buriya indumane ifashe ifunga neza, uravuga akantu karavuze ngo gutyo ngo urabyumvishe, ni gutyo indumane rero ikora. Nuko iyo ufunze ni gutyo, iyo bitavuze gutyo hari ukuntu ufunga ukabona birifunguye. Icyo gihe uba wayifunze nabi, kwa kundi uba wamanuye icyuma ntumaze kugifatishamo, hari ukuntu indumane zifunga nabi, birashoboka cyane. Uzabyitegereze neza urebe, oya wenda sinifuje ko wabikora nabi, ariko kwa kundi uri kubyiga utarabimenya ukayifunga nabi, urayifunga ntifungike cyangwa yanafungika igahita yifungura. Icyo gihe ntabwo uba wayifatishije. Kimwe nuko hari n'igihe upfa kumanura icyuma ukubitamo hariya, igahita ko ihengama nyine si yifunge neza. Izi ikibazo biteza aho ngaho. Icyo gihe rero urayifunga ikanga gufungika. Noneho kugira ngo uzayifungure sasa rero nzabikorera akavideo kabyo kihariye hano, ariko nimba nzakagira part 4 reka nzakagira agace ka gatanu ko kubereka gusa ukuntu wabifungura ukongera ukabifunga byonyine. Sinzongera ngo ntere indumane hoya, ahubwo nzongera mbereke mu gihe wayifunze nabi wayifungura gute, kuko abantu benshi birabacanga. Kandi icyo gihe wayifunze nawe umukira akakubwira ngo ngindumane ngo yikureho, ngo nashakaga iz'umukara none utsezeho ziriya, nzakwereka ukuntu wabigenza, kuko ni ibintu bishobora kukubaho pe, kandi abantu benshi birabacanga ibyo bintu. Sasa rero no kuvuga ngo hano, ariko iyo video ejo nzayikora, shaje nzayibakorera pe, ndumva nshaka kuyikora kugira ngo nyambere kutonda twose. Ariko nyirizina ibyo ugomba kwiga ni ibyo, uba ugomba kwirinda guhura n'ibibazo. Mu gihe wabyishe nyine baguteza ingaro, bakaguteza ingaro iyo byanze itoshwana no mukiriya, wabonye hariya bitabyifunga kuriya. Rero dore hari cyitonderwa kugira ngo byifunge kuriya bigende neza ku murongo, nuko wabitoboye ko yakundi twabikoze. Iyo ibintu byo kubitera nabi, urafunga hamwe ukabona byakuruye, hamwe ukabona byasumbanye, hamwe ukabona hari kuzamo ibintu bimeze nk'ikintu igitambaro kinini cyasagutsemo. Nta kindi kintu wakora hariya kereka usize indumane ebyiri zegeranye. Iyo bigenze gutya ikintu wakora uhita kujya gutera indi hariya munsi hihishe ya kabiri yegereye hahandi, wenda iyo hejuru igakomeza ari yayindi kugira ngo itabakavuye bikazagaragara nabi, ariko hasi mbega iri iba yihishe mo imbere, ngahita nshyira indi ya kabiri ihura n'umwanya wo hejuru neza. Wabyumvishe ibanga, ariko nyine ugomba kwirinda ibyo bibazo. Wabonye isomo ryacu rirarangiye, aka niko gace ka nyuma. Nabigishije ukuntu bafunika ibipesu twarabyize, ukuntu bashyiraho impeta twarabyize, mbigishije ukuntu batera indumane turabyize, amaforomane yabasobanuriye ngayo si mwayabonye. Ayo utabonye n'ubundi ameze nk'aya ngashya, nuko abagiye afite amasezi atandukanye, ariko ayo utabonye nayo izi ndumane nizi ntabwo zijya zihinduka, kereka wenda ari ayandi moko ntarabona nanjye wenda. Ariko ziriya z'ibipesu ni buriya bwoko ni kurazambarana, kereka amasezi abagiye atandukanye ari menshi, ariko amoko nayo. Izi foroma zirahenda, kandi nimba ugize kino cyuma dore uko muba ugomba gucunga bwa mbere n'utu. Agaforoma ngo nimba kagura 25, reka mba mbiheruka kera, ariko ibazo ayo mafaranga yose kuri utu rwoma. Noneho utu rwose uri kureba hano, yewe utu duhagaze 100 rirarenga kure. Uturiya gusa uri kubona turambitse hariya, utarashyiraho iki cyuma noneho kibikora. Niyo mpamvu kiriya cyuma ukigura ukagura amafaranga ushaka. Rero byose mwabibonye bano banjye, dusubikire hano. Usari icyo ntakoze, reka dusubikire hano pe. Wakoze kunkurikira ni Voice Media Rwanda TV, umenye neza ko wakoze subscribe kugira ukomeze kuduteza imbere, urwagura dushyiramo imbaraga. Akandi kantu ka nyuma, nk'umuntu kwizera rino somo, nkaba nguhaye ubundi bumenyi, nkaba nkubwira ati ibi byose ni mu mbaraga zanyu. Dore nimero y'inkunga ngiyo aho ngaho, guhera ku giceri cy'ijana kuzamura. Si itegeko, ni ubushake bwawe, kandi nkubwira ngo amasomo nk'aya aracyaza n'ayandi menshi. Niyo utabona ubushobozi bwo kudutera inkunga, ariko menye ngo amasomo aracyaza. Gusa byose ni inkunga zanyu, mu gihe hari uko byagenze nawe ushobora kugira uko ubigenza kugira ngo amasomo ajye akomeza asohoke. Bye bye, ndabakunda cyane.